Mayenga dore ikinyamurengwe. Ese man, kiragihaze iki? Kugitubura ni Mva bro turiya tuntu tundekire. Natwize materiel na superieur. Ndaje nze nkwereka ibyo mukorera. Bonye abagiye kumfotora. Beze bite se bagara free. Muzare mabwira karu mumfasha. Bagara free rero ikintu nagira ngo mumfashe. Ndashaka amafoto yo gupostinga ku Instagram. Kaye rero ndagira ngo mumfotore amafoto meza cyane. Bibyananiye pe, sibyo? Ya papa twe gusa bro. Rafiki yangu twe ni nko gutonora umwumbati. Ayo kuri Instagram gusa. Nushaka umbwire na IG hose ndagirayo. bro, ndabizi uko ibyo ngibyo wabyigiye kubifotora, ibyo ngibyo wabyigiye kumukorera neza. Nakira telefone rwose. Biyo bifotora gafoto kiza cyane yabaye. Hello. Foto ni foto y'inyuma sha. Foto y'nyine. Niko ukeneye jya muri position nka gufotora. Assalamu alaikum wa alaikum. Era neza. Komeza ndacyafotora meje. Jesus is Lord. Zero kwa foto ipicha nyinshi. Gupostinga mu mwaka wose, umwaka. Amaye, isigihe nahereye mvuga ko numva nta muntu uri kunsubiza byagenze bite. Kandebera. Ni kaburi muri kureba se ni iki? Safu yeah. Telefone yanjye. Oh shit. Ari umuntu wapoje. Telefone yanjye. Ani umuzi boniki. Telefone yanjye ngakugiye gukura. Yes, nimisi. Jesus is Lord. No, telefone yanjye. Birabigabirwa zane byagana ya. Ukundi hose abana bisa nk'ababyiye. Akureka nikomerezaho naringiye. Kuko telefone yanjye kuko nayibeheraga iki kugira ngo gwe. Uzi ko nzongera gupostinga iki kugira ngo. Maya nabagabo hararugwa bagenda birwana barangonze. Telefone yanjye njibura. Imbiriza umva. Phone yanjye. Phone yawe Ni wowe wijyanye amafone yanjye nagucika. Maya nabagabo babiri hararugwa barangonze. Bari hehe? Genda reba arakakorosa nkoresha amatelefone ndabonye bageze. Hararuguru. Hari. Uzi ko ndabafata. Genda. Ariko si wowe. Ni wowe naguhancika. Ni wowe ujyanye telefone. Jesus is Lord. Bafotore. Nyibutse ndababura. Ugomba kuma telefone yanjye muri kumwe. Nta numwe muri Mwari muri kumwe. Uri amafone yanjye naguhancika. Ugize ngo harimo umugabo wambaye umupira utukura warangonze ntanye ndadandarabana niko. Umupira utukura. Nabo. Genda hararugwa bagurisha amatelefone niho bayijyanye ndanayibonye. Telefone y'umukara rwose, y'umukara isa ngaha ngaha. Uruka bw'abatarayicika. Isa ngaha ngaha. Uruka batarayicika. Telefone yanjye sha. Nyaruka. Ariko ibigabo byinshi giye nakasa mutwe nko barakira bakitwa telefone kireba he koko. Aha, reka nkomeze yegeye. Jesus is Lord. Assalamu alaikum wa alaikum. Nimba senti bro. Biracamo se man. Genda gute munaye mu rugo rw'iwacu? Ntabwo boro ari ukugutera dufite boro tugurisha ikintu. Uvuze ngo boro umfase witonze. Mama ari hano Afrika tujya hano hirya ntagira umuntu utubona. Mbese iyo boro mufite imeze gute? Boro yimwereke. Phone Camon Pro Max. Aya mayenga none byavugiye kuri Fabufurupa ya none ho birasohotse birabaye. Siko ngiye gutunga telefone y'abakire irashakamo. Yagura n'inkoko 150 yonyine. 130 se iyi ngi naba nabararanye najya mu mashyira hamwe. Iyi ngi ndabakubita inote 5 yonyine. 5 se byavamo n'inkoko man. Urakomeza bwo kunesha umutwe. Ndahita mpamagara polisi ubwa mbere gambo izi no boro nk'izigi. Iyi foto irimo ko nahane huriye nawe nahane huriye nawe no muntu mudasi. Bivuze ko mwayibye. Urakomeza kunesha umutwe. Ndahita mpamagara fandi. Basongera ya masigara n'icyayi. Basongera ngo 5 sa yonyine bro. Okay. Gihe kintu giye kubafasha.
ibicuruzwa byose nababonye cyangwa bariya noneho barangizwa n'iki ndabeze gufatira abaginga bajyanye telefone bakandagira sha ndabafoto mana nyagasani ndabakubita ye baba telefone y'abandi share natiye niyemera ngo njya cyangwa post yo bareka nje ibihumbi 5 nizere ko mubyembeye ariko nkabugeraho na senge sayiti cye mugiye gutegesha wadufasha ukagira vuba tukigendera turahita tugeze boro. hari ahandi twaruhukira se atari hahandi hakuruje udusore twose two mu Rwanda ko ngutudirigi wowe Mumurete mujya kugira ute kungutu duruduru cyane no mwege mugeze ku mugiye kungutu cyane handi hararo yabafutso ukeba telefone nkingi ihagaze amafaranga nkanga y'ibihumbi 100 nako 5 nguje kungutu duruduru za bishure vuba mwabigabo mwe muri igendere dere telefone yanjye bro wamaye iyo telefone ureba ibice ari kunkubita wamuhereza telefone yanjye kuko ntabwo mwancika reka murayima muyabindi muyimereza iri hehe wabwiye so ngo uri inyuma uresha n'igice cya simukada akayigu nawe ndeba uwe ari hehe si wose nawe ntabwo ari hehe Imana y'u Rwanda noneho baradukubita baratwishe akasambwa kashobotse amatelefone yanjye betaye byanjye turitabaza inzego z'umutekano muri amatelefone yanjye muyizane turibye duhuye n'igisambo gikuru kiratwiba ubwo igisambo ni twebwe cyangwa nuri mukurikira uturekura telefone yawe uturebe utubonana awa rero byumvikane kuri yari igisambo none ubwo bwego muri iki twe turabajura ariko nitwiba bamutiba se telefone yanjye mujyanye he None se niwatubwiye ngo tugufotore twari tugiye kuyahanaguza. sawa ko nako murakazira sawa ndageze mbereka ibintu ngiye kubakorera bijya ibintu bitaba byakorera kandi isondera uko bigiye kanigende Boro washyuje ko numva muje. itombe mbere gahambirwe ndagushisha se ngende ngo